Vidiche Usengimana Faustin muvuge neza ariko Vidiche n'umukinyi mwiza cyane. Usengimana Faustin uramushinje iki? Kambanda nshake. Amafoto yiwe. Ko yavuye muri apera akavuga ati nari narayobye. Narayobye. Avareyo uramuteranya n'abareyo umushaka icyo cyo kumwitamangara. Iryo ryari ryo muri apera. Nu aza muri reyo ayikinira neza. Mumbabarire sinzi cyanshutse. Tina narayobye. Yasabye imbabazi nijoro nijoro nijoro. Nijoro amaze kugeza ikipe matsinda. Mikoro yawe na Sami Imana ishimwe. Aho kandi nshaka nijoro yawe tina narayobye. Ikipe ivuye gukina na Costa de Sol. Ako kajwi ndagashaka. Uwo bita. Kazaze ejo. Eh. Kazaze ejo bundi. Ako kavuga ko yari yarayobye. Apa sese ya macho inda y'abakinnyi. Kwatubyayo niyo avuga ati burya ngiye Rayon Sport yari ne hajya ngo yari mu kase yari iki. Naye Nike Bizimana yaravuze ati zose ni kimwe. Eh. Nyuma yo kuvuga ati ifi ni nkoko abati byose ni ibiryo ubwo rero Faustinho nako Usengimana Faustin bataza kugira ngo nisimbe igarukaho Faustin Vidic ari mu bavuga ko uyu munsi bashobora kuza kumuringaniza undi ko nimwibagiye mwo kabyaramwe ndabigira nte ko numva hari undi rwose akaba mwibagiwe Usengimana Faustin mutangazaje ni umudefenseri wafasha Rayon Sport kuri experience yiwe niyo chip arayizi kabisa yajya gutanga akazi ubwo bakabagira abadefenseri yaba ari uwa gatatu akose ko na master kina hagati no muri defense na wazahagoma kwahari nyine arahari nuwo cyangwa kwe kwirukana no kujya ganiriza abakinnyi bazamushakira nk'umurimo wo kuganiriza abakinnyi nkuko bawushakiye akorane na mujyanama nkuko bawushakiye mujyanama niwe muntu wari tayarinza akiri muto ya kandi atavunitse mujyanama ariko rero byo uvuga nibyo Rayon Sport ishobora kuzagendera kuri icyo kintu ngo master nawe ngo n'umwana w'ikipe ugasanga buryo uraba umwana w'ikipe uyikinira bashaka kumushima bakamuha akazi nk'uko ubivuga niba nta yindi kipe yakinira ariko so uwo mushahara abahabwa sugendera ubusa no kuganiriza abakinnyi ngo yakira abantu ngo amaze ikipe mugiye mu ikipe ariko abana n'ikipe azira ni ikipe gute se kubana nayo injineri se yaravuze ati mu bya transferi ntabwo uzana mu santime oya nta santime iyo uzanye mu santime uwo mwanya urimo urawuhomba ari ni oya n'ese reka kuko nk'ubu numva Rayon Sport yagakwiye guhita izana umudefenseri wenda umwe ukomeye na Faustin Usengimana na Mitima na Aimable urumva ba defenseri bani ba bakomeye bahanganye n'umwanya ni ko mutangaza uwakugiye umuyobozi w'ikipe uhari cyo John wa Murukita eh bese ara utaje bona barukita n'abana babo ende bose ubwumva byaba ari byo nyine zana umuntu kuko agomba gukora umurimo wamuzaniye ariko byo kuvuga ngo ni murumuna wanjye ni akunda Rayon Sport akunda Rayon Sport ariko najye kuyifana nyine bekenera kubwira ati umwana wanjye udakinye se mama we akunda ibyo byo kwanga akunda Rayon Sport shyetse nka polisi izanye ibifaranga ikabimuha nibwo wabibona aramutse akina neza yagenda yirukanka cyane so ubwo rero Usengimana Faustin na Sefu abona bo mu Rwanda ariko bikanavuga ko mutangazaji uwitwa Rukundo twamugezeho turi ku tubangura ntabwo none turabitindaho dushaka iki baramushaka rero bamubwiye bati fata rutemikirere yihuse uze mu Rwanda ni nyuma y'ukakinnye umukino wa gishuti ku munsi w'ejo mu gihugu cy'Uburundi Rukundo Paplay umusore witwaye neza mu ikipe y'Amagaju Rayon Sport yari yatangiye ibiganiro nawe ariko ngo hari udukipe two muri Tanzania twatangiye kugenda twitokeza tuvuga tuti turamushaka niba atari ibyo bari kumushakana kugira ngo Rayon Sport yamuhe ariko nanone nabyo ntiwabura kugira mu makenga ubwo ibitindamo ari umukinnyi witwaye neza akaba nahuye na bagenzi be baba bakina muri za Tanzania no mu bindi bihugu mu mukino bakinaga wa charity hagati y'ikipe ya Saido n'ikipe ya Yusuf Nyange ubwo rero uyu musore rwose ngo Rayon Sport nyuma yo kumva ko ari ubukipe buri hafi ubucaracara yavuga iti ngwino dupfunde inzi bipfunsi uhari nk'uko twabikoreye Rishari nawe tugusinyishe no mukinyi rero Rayon Sport ngo yahamagaje by'igitaraganya bati ngwino tugane nawe Rukundo Abdallah uyu mukinyi yavuye mu Rwanda kuri wa kane urumva nta biganiro byarabaye na Rayon Sport ariko bitayifitaho byageze koko abayobozi b'Amagaju rundi asubika babikubwira ngo ati ntagire bazana n'amafaranga bati mwaduhaye garanti akaba ari amafaranga Rwanda Premier League kugira ngo twizere ibya Rayon Sport ejo tuzaririmbwa ubwo tubonye kandi umukinnyi twaramuhaye rilizi leta arasinyereyo nayo yarayabonye ayacu ntaboneke reyo yabaye nk'ibigendeshamo gahoro gahoro ariko ubu noneho yageze aho itangira kuva ku izima iyi kipe uyu musore yahagurutse i Kigali yerekeza i Bujumbura agiye gukina umukino wo gufasha bahuye n'ibiza hariya mu gihugu cy'u Burundi akaba ari umukino wari wateguwe n'uwitwa Saidoni Bazonyiza ndetse na Yusuf Nyange ndayishimiye
bakaba rero uyu mukinyi yarakinye ikipe ya Yusufu Nyange. Ikipe ya Yusufu Nyange iza gutsinda ibitego bitatu byose kuri kubusa niko umukino waje kurangira. Uyu mugabo Rukundo Abdulrahman yaje guterekamo ibitego byo bibiri, nyuma yo kubiterekamo amakuru yatangiye gushikira mu Rayon Sport bati hari amakipe muri Tanzania uwitwa Saido nawe amaze kumubwira ati naguteretera. Ubwo abareyo batangiye kuvuga ati bigende bite, mu gihe abareyo bamaze kuyakandagiramo ndetse na manager we hari umwe muri abo yavuganye n'uyu na Faustino yamubwiye ati ibyo bintu birahari, maze Rayon ubwawe isubira mu nama y'igitaraganya yo kwiga kuri kese y'uyu musore ese aramutse aducitse mu gihe twa twaramubonye kandi twari twaramushimye. Igisigaye hari ikibazo cya cunamagaje tugomba gukiranura ndetse na byinshi twari twabyumvikanye tubigere dute. Bamwe bareba ati mumutegere yihuse bati nafate bisi, abandi baravuga ati umuntu utangiye kubwira bisi rero ejo yakwisubira gatanga kubwira ngo iminsi irayiri irimo kuri imbuga ati iminsi yatangira kugenda yimuka. Ubwo rero Rayon Sport yavuga ati amadolari 300 yo kumuvana i Burundi niyabuze koko mukisha gukora transfer ashobora no gutega bisi yagera Nzayisalamu arabiswe n'abanyura ni nabo kenshi banyura ntabwo bakipfa kunyura hano hafi wa mugani urafunze wo ku butaka urumva. Ubwo rero abari bahise bavuga ati ati ibintu byakomera mu kinyejo yaducika ikipe bita Mashuja ya Tanzania n'indi kipe imwe izamutse naramenya ngo ziramushaka Pamba ya mushuti wanjye ebyiri kabisa izo ngizo ngo ziramwifuza mushuti wanjye Goran Kopanovic niyo azatoza Pamba urumva. Akaba uyu musore Rayon Sport yakoze bita igitaraganya cyose imwozi tike indege yihuta ngwino dusoze ibyacu urumva. Ibisigara bisigara ari ibindi ariko ngwino dusoze ibyacu baramubona rwose bita Rukundo Abdulrahman nyuma yo gutsinda ibyo bitego byamuzamuye no ku isoko ubwo ashobora no kugera i Kigali yongeye kuzamura ibindi biceri buriya ndasa n'ujye kubita tujye kubita bikihakiri kare ibitani ibitaha bitubangura. Ubwo rero Rayon Sport nyine ngo yamaze kumukatisha itike y'indege iramutegereje uyu munsi Kigali aze barangizanye iyo kesi bivuye mu nzira. Uyu mukinyi arategereje kugira ngo iyo kesi ibivuye mu nzira. Rayon Sport rero irimo iravuga ati ngwino Rukundo turangizanyije amagaju isaha n'isaha aragera n'amagaju yamagara azamuka urw'agaca urumva aje kugira ngo aca akiri inote zayo nta kuruse bayohereza bakanda akanyenyeri amagaju banki y'inyamagabe nta interineti yakwizera batinda kuyabona ko batarekura release letter aboba niyo ngo yarayafataga akabanza akayabikuza akayabara yabanye sinayizera ko yamaze ati nabibonye n'imirasubize akayakura akabanza ariko bya Rayon Sport wabyizere hajye ni kazindu Jean Mazero akayabara yego inote zibaye miliyoni zibaye miliyoni eshatu ngaho muyasubize kuri konti yanjye noneho muyasubize undi mbere ko ariyo ati Rayon Sport ishobora kohereza ibihumbi 300 ikabwira ati yoherejeho miliyoni eshatu. Ubwo rero Rukundo ategerejwe abari bamwohereje itike y'indege kugira ngo yihute ubundi aze barangizanye nihatagira ibindi byaza kuba byazamo hagati ko transfer burya igira uducenga ushobora kubivuga nonaha mukanya ugasanga bamufatiye inzira n'abandi baramutwaye byose birashoboka muri transfer. Ubwo rero ni ugutegereza niba koko uyu musore asesekara Kigali akasinya amasezerano y'ikipe ya Rayon Sport gusa Rayon imuraze y'inshinga rwose yavuga ati uyu mukinnyi turamwifuza nubwo rimwe nagiye mbona bakritika nk'umukinnyi w'amagaje ariko ni umukinnyi mwiza nk'uko bakuye yose Shabarara nanjye banyumvise ubwo mu gihe bazanye Richard wamuhaze n'umuhaze icyo kibazo cyo ni ruca abantu y'umukinnyi ari mwiza ashobora kuba mu ikipe nto cyangwa abo bayanike ko bagiye babakura muri zari ubwo ariko Leonidas uracyafite akandi kantu yongera akanjye arakona nibagiwe ubwo nyine ni bivugwa muri za transferi nimuka wa mugani wa mutangaza agira nabyo nimuka tutera amabuye ariko ni bya bindi ngaya ya Rayon Sport ukora transferi ureke kujaja aba muri nyinshi kuko na umborenga biravuga ko ngo bashobora kuza kugira ibindi biganiro cyangwa se kugira ibyo buzuza uyu munsi ibyo biraza nyuma yuko Rayon Sport sinyishije Kabange yaravuze ati n'uyu ashobora kuducika ariko Kabange n'umukinnyi uri Polivara ushobora gukina imyanya myinshi byaba byiza bya Kabange ubyihoreye nagama munwa
n'ikipe yanze kwirirwa ibi n'ikipe yanze kubivuga none niwe ugiye kubivuga vuga mborenga vuga mborenga mborenga nyine ndaje baje nyine babaye nka bajidikanyamo sidiko banakeneye abakinyi babiri niyo bose baba bari kuri kamwe Tesero mugarache. Kabanga ni Ese test yara mutsinzi. Kabanga ni nyongera. Ni adzo. Kabanga kintu bambarira. Niba nawe mukanya baraga ba defenseri bane. Sibyo? Kabanga ashobora gukina muri axe, ashobora gukina kabiri, ashobora gukina gatandatu. Eh, ariko wowe mugara. Ni squad player. Umukinyi wo kuba anyina ari mu kipe. Eh, ko nabo bashobora kuzavunika. No musimbura nabwo ari musimbura naga ari mu kiryo kubanzamo. Ariko omborenga baryamishinga avuga ati omborenga si kipe ye byaranze manager acyavuga manager ne hari gere kubona byatinze kwavuga se wundi ubundi muyahe champion igiye kuza kuko uko iminsi igenda yicuma ntubona umukinyi uko iminsi igenda yicuma ni kipe ntugire ngo hari gihe utinda nayo ikabya yagere kavuga ikabita kigutekereza ubwo rero uwitwa omborenga abari yubongeye bavuga ati reka dusubukura ibiganiro uyu munsi Rayon Sport na kindi kintu yahaye umwanya kinini uko ejo umwanya uhari ni muto rero ndasurabizi hari gahunda ikomeye sibyo uyu munsi Rayon Sport ishobora kurara uyu munsi guhera ofisi zabo zafunguwe kare n'umukinyi ku mukinyi bayo tuganire njyewe n'abandi ba Imambure barangije amasezerano bose uyu munsi barabahamagaje uyu munsi ngo ushobora kuza gukora ikintu kinini urumva akaba ikipe yitwa Rayon Sport ubwo nimo itegejemo omborenga kumubwira ati proposal twaguhaye babanje koze imbanziza amasezerano none niba twaje tukwizera ariko inama ni imwe uyu munsi ku biro bya Rayon Sport bari busy cyane bari busy ariko nge inama ni imwe ni urumva tuvuze Sefu Foste Rukundo omborenga nta wundi hari bwo tumwe Aimable mbagiye ko ashobora kongera amasezerano nibavuga bati twebwe iyi turayikoze ivye munzi oya kadimo yavuye mu nzira nawe umwaka we wongereye eh munyezamo bakore transfer ive mu nzira avuga ati tuguze uyu yiyongera ku uwo baguze kwa gatandatu Leonidas rero igikura nkota cy'umwataka uyu munsi bakavuga bati Sefu arasinye cyangwa Rukundo arasinye igikura nkota cy'umwataka ariko niba bitwarire rimwe kuko basanze ko kubitwarira rimwe birangira nta kimwe birangira nta kimwe koze ni nka bya binyina bavuga ko ujya gushaka ahantu habiri ukabura ujya gushaka utuntu tubiri na kamwe ukakabura tanga zajuti rero igikura nkota cy'umwataka umwataka avuye mu gihugu cy'amari arasesekara kuwa gatatu urumva nawe bamaze kumwohereza itike kosora iyo mvugo gatara atazakumerera nabi gikura nkota none yazaza tugasanga no gukura no gukura ibite kari hagati ka kona bakaba nk'abagomisi bakaba nk'abapahuro n'abakama abakinnyi batwererewe ngabo Robin hakiniwe wazanye amabounsa aramwese ngabo uyu muntu uko mbona ntawe ngo nyamara ngo hari igihe yaza ngo akabitsinda uwahoze ari rutahizamu kipe Rayon Sport ndetse na manager bamuzanye witwa Arsene Diakite urumva akaza na Ismaila Diala ngo barungurutse muri mari bashakira Rayon Sport rutahizamu ngomba kuza gushimisha abareyo nuko Diala yabashimishije Tiara namwandikiye muri iki gitondo ndabona taransubiza cyane. Aka ibintu by'umupira birasetse. Rayon Sport yigeze kuzana n'undi munyamari wa nta kigenda ariko ngo Tambura ni we yambwiye ngo hari aho kina ngo hakora. Tambura. Tambura arakina. Abwa kare Tambura. Oya Arasane, Arasane Tambura. Waje kubwa kare cyasubiza. Arakina muri mbwira murebere. Tambura ndamwibuka bamwirukana ejo bundi muri Tambura byarangaga. Tambura butambuse. Bamwirukana yara mu mugi rwose kwa Fredy bamuhagati cyatigendere igendere. Ariko sizi ni ubwo ni yarari muri Maria 23 mu minsi ishize. Hey, cyane rwose yarari. Ariko yaje akira umwana. Eh, cyane rwose ubu ngubu. Yarakira umwana. Ugakina mu barabo nabikubwiye tarabo yarakomeye ya Call Fakan
ganira aba na soromba tari bwo bwo kipe nyine aba ari ariko ya ariko ya cyacu pop pop aha ubwo rero uyu munyamari mutanga zagi kuri duke na kandagiye ngo avuye mu kipe yaho bita ISCO cyangwa se ngo ni Colofina iba iba bamako yo kwitazwe sera kwitazwe ra nanye mu kipe urumva umuntu rwose nabajije yambwiye ati akina bamako muri ibamako ariko ntabwo ari mu makipe yaho tugiye tuza komeye muzi stade marie tukamenya joliba hari nini ya rio do bamako nakaza ISCO yabaye akarindwe ari akarindwe kabisa ni akarindwe ni akarindwe abusha akarindwe kabisa ariko ntaho bamwandika nirinze kumbwira izina ubwo reka dutegereze turebe ahagere yarananisubiza ndahita nkubwira izina rye okay aha tumutegereze rero turebe kabisa ubwo niwe si byose muri Rayon Sport hanyuma bakakubwira batari ko bakunzi bayo mukomeze nyaboneka mwibuka umwana w'ikipe ntabwo bwira batabibukije amakuru ahari nuko ngo ikipe imaze kwakira miliyoni zirindwi n'ibihumbi magana atandatu ku bafana basanzwe nyamara nizo zirindwi ku bafana basanzwe urumva hanyuma ntabwo fani krebe zari zatanga kandi bo icyizere bafite baravuga bati fani krebe ubushize kuri ya indi ya ojera fani krebe zatanze miliyoni makumyabiri n'imwe urumva umusanzu wa fani krebe nturaza abafana batanze miliyoni zirindwi gusa ni make wa mugani mutangaza ukanyenyeri atari biriya by'uwiyemezo tugiye ku giti cyanjye nanzaya hari aho uretse nyine kugenda umuntu aremekanya aterateranya ntaho abafana batunga ikipe ni menshi aya ni menshi yampaye nka rero erega wowe mutangaza rero yumva baduhamagara ngo yagwa mumbwire amakuru yo muri reyo ukagira ngo baduhamagara bose ni kuba batanze amafaranga ko yahamagaza bose miliyoni zirindwi rero ni dani ni buhoro buhoro ni buhoro buhoro ariko se yewe buranze ubu ntihari igihe umuntu akubwira ati mpa igihumbi kwa kimuhugwa norwa kandi nako jyonda akakubwira ati mpa igihumbi kandi ari peti furere kukimuha bikaba intamba ndayamurusha n'urugero nabona kugiha ikipe wagize ngo kugira ngo umuntu azakureho yohereze icyo gihumbi wagize ngo niba ari intambara ariko nibakomeze nyine ni kuko biracyakomeje niyo siporo iracyabibutsa ubwo abakunzi bayo rega twari turi no hagati mu kwezi abantu bagiye guhembwa ubwo nibayashaka babizanye mu matariki ya cumi na kangahe urumva tugeze ku mpera z'ukwezi abantu niba bahembwe kandi nayo rega banabizanye itaratangira kuhagurira abakinnyi bari batarishima ariko abenshi baba none se wagize ngo baba babwirwa benshi n'abo murimo w'ukwezi aba bayatanga aya turi kubara n'abo kwezi ndetse rero siporo zose ingeri zose zifite abakora n'abikorera zifite abakorera ni abantu bose baba ari abahinzi n'aborozi n'abakarani n'abaki wa mugani wabyumva uhore ngo abakorani n'abacuruzi ariko miliyoni zirindwi nizo none se niba ubushize bakubwa fani krebe nazo zirimo zirakusanya umusanzu wazo mu mafani krebe amafani krebe mu buryo butandukanye so ubwo rero n'abo bakinnyi uwo munyamari ni ukumutegereza tukareba ntabwo biravugwa nyirizina izina rye ubwo ngaho naho umuntu aba yagiye atera icyumvirizo rayon sport nayo ikintu bita amakuru isigaye aragikomeyeho kuyikuramo inkuru biragorana ariko ubwo abakinnyi tubabwiye n'abo dushobora kuza kubona uyu munsi hari umwe yasinyisha ariko nanone igikomeje kwibazwa ese rayon sport yego koko turabishimye abakinnyi uri kubashaka ibyo umutoza byo binogeje bite ho ntabwo mukubitaho icyumvizo mumenye ngo umutoza birerekeye hari benshi uwo bita Robertinho aryamyemo Laurushungu nawe arimo muzehe ntiyararisa muri vita ariko Robertinho ngo niwe bari kuganira ku makuru ahari nubwo ngo ibyabasaba bihenze ariko nawe urumva ari muri urwo afite umurimo rutonde reka nta kipe afite ubwo ni ukwihagararaho ni ukwihagarara ati nakoreye simba nkorera yanaya sinamanura igiciro jiju nshankarebe reyo se agarutse kureba yajyaga bati nshankarebe sancha balala saro abudulo naramwemeraga cyane Robertinho urumva ariko yasamuye urwego ntabwo ko yavuye mu rwanda ariko yaba agihagaze bijyana n'amakoya bijyana n'uwese nyine niba nta bandi bamushakaze
nitwibaza ukuntu Mourinho ageze muri Fenerbahce. Ntoza manu rwego. Wabitekereza se? Umutoza keretse nyine yafite akazi. Akazi na gata hari ku. No betinyo se urwego rwo rwamanutse gute? None zuba. None se nyine afite umurimo. Hari uyu hari ari kubona akazi. Ari jamona kaza kaka. Ari ruka Simba. Simba nyine yashize imyaka ingahe? Iyi myaka se. Hariya yavuye muri Vipers ajya muri Simba. None se Simba niyo yivuyemo mu kwa 11. Ku mwaka ushize. Nagiye Tanzania ku itariki yatsinzwe match itariki 5 squad 11 batsindwa 5. Ngoze niba ari umutoza wiyamira amara mezi 6 nakazi. Se champion ni yari kiri. Oya rije yasanze ariko Robert Inyo. Urambira. Oya rasanze. Oya Brazil ni nk'abanyafurika nakazi. Umutoza ntashobora kwanga. Abanyafurika ni nk'abanyafurika. Aperi ntabwo yashatse bakayanga. Ariko abanyafurika abanyabrazil nk'abanyafurika. Simba na Vipers na Rayon Sports zuzi yatoje. Zimaze. Simba ariko zose yakozemo ibigwe. Yes, ubwo rero ni numwe ariko hari n'abandi benshi ntabwo ari Robert Inyo baganira Rayon Sports aganira na benshi. Ntano gusubira ku muntu wirukanye. Yose ni yamwirukanye. Oya. Agenda. Yari ijyanye. Yari yamwirukanye. Ntabwo yamwirukanye. Yabumvikanye. Hari ibyo batumvikana. Kuko yagarutse I Kigali ngo bumvikane barananira ngo ahita asubira yuko ntabwo byuka ku ngoma ya Sadate. Ariko ndumva ba ha urabyuka bige baravuze ngo wari umwungirije ngo reka ngo umwungirije cyane cyane ngo twabonye ngo niwe uzi gutoza ngo baramupropose ko yayo arahubwira toya ngaragaje wanzanye niba wanzanye tahari nshaka kunshyirishamo. Aha ubwo rero nibyo ngibyo kuri Robertinho.